Twongeye kubasuhuza rero abadukurikiye hano kuri P.N.P Empire mumeze mute. This is the fame hall kabisa aho tukugezaho ibiganiro bigiye bitandukanye twagiye tugira n'abantu cyangwa se tugira n'abantu byaba live cyangwa se twagiye kuri field. Aha rero nyine akaba ari muri studio za P.N.P Empire ndetse cyane mu kiganiro fame hall. Turagusuhuje rero udukurikiye kandi tukwifurije amahoro n'umugisha. Merhaba niko nkunda kubabwira cyane mu kiganiro Reps Immediate. Nje rero nkaba nitwa Tinyo Nsanze nkuko musanzwe mumenyere cyangwa se mu byumva. Rero hari umwanya tugiye kukugezaho ibintu noneho byaka ni inkuru zakazaka cyane kabisa. Ndabona umeze neza, watangira wigira abadukurikiye. Yeah, thank you my people and you also. Yeah, thank you too. First of all, amazina ni Chento. Chento? Chento. The guy is called Chento. Huh? Yeah. Ariko gerageza uvuge cyane bakumve kabisa, Yeah, vibe ni Chento. Chento. Chento kumbo no wambaye nk'ikigori Chento bimeze bite? Izi ni vibe. Ni vibes. Chento agomba gutwika. Agomba gutwika. Chento ati ni vibes kandi agomba gutwika. Chento utwika mu biki? Yeah, ubundi ngewe umuko bisanzwe. Abantu bose banzi music niyo vibe yanjye niho ntwikira. Oh wow, it's music now. You're with some artists kabisa incredible, so incredible. Kaba Umuhanzi? Yeah, ndi Umuhanzi. Music vibes. Yes, music is best. Urakoze cyane kabisa. Tugushimiye kuba waje ku butumire bwacu. Tukaba rero tugiye gutangira utubwira Chento kubera iki witwa Chento? Yeah, you know, Chento hano ryavuye ubundi Chento ntabwo nge banyitagerize niryo zina nye my real name. Noneho ukuntu byaje rero ari nyuma nagiye turi high school muri tronkone. Mfata gutya nyine ibyuma urabizi muri sale bari kureba movie ncuranga akaririmbo yashyiramo kandi you know uraza umudije yitwa Chento. Yeah. Ndamubona. Uramuzi kandi nyine I know. Arabizi. Yeah, nanjye rero gutya nyine kubera ko nakundaga nyine akajingo kiwe. Chento on the beat. Rero ngiye ukuntu byaje nese mvuga ati kubera iki ngiye nakiyita Chento gutyo gusa. Wari muradija? Yes, naindi gucira ngo turirimba bisanzwe. None Chento bivuga kuri washatse ni wari urumodo wawe? No, ntago ari role model. Gusa name niyo iri big. Ngiye kuri ngewe nese nyikatinga ndavuga ati Chento. Chento. Chento rero tukubwiye ko wiyita name wahise winspira umusore kabisa hano we vibes nyinshi cyane kabisa. None Chento bisobanura iki? Bishatse kuvuga iki? Chento ni nickname nk'izindi zose zisanzwe. Ni nickname. Muko wavuga Yago, wavuga Lucky. It's a name. Just a name. Yitwa Lucky man ariko yitwa Lucky. Kano kuri simple nyine. Kugira nyine ngo n'abantu se baje bafata. Yes, mona mwore kukavuga. Karifize. Ahita kavuga kabisa. Yeah, urakoze cyane rero Chento. Rero kabugiye kutubwira nyine ukora umuziki niko watubwiye. Nkora umuziki kabisa nubwo nyine ibihangano byanjye bikiri inyuma mu bubiko. Biracyabiri kitchen you're cooking something incredible kabisa. So streaming akaba rero atubwira ko nyine ibitekwa byero cyangwa se ibyo yabateguriye by'ibiribwa bijyanye na music entertainment bikaba bikiri muri kitchen. Ubwo ushatse kuvuga? Mbashatse kuvuga ko I have some project in the studio. Some projects that running. Mfite turirimbo twanjye twiza kandi ewan. Sama dusohotse byabari neza. This summer. I wish ko nyine bishobora kuba nyine. We wish you too and we can help you anything. Yes. Bikagera kure nyine ewan. Nanjye ninjira mu ruhando rwa muzika. Already uruhando rwa muzika rwo ururimo kuko niba tukubwiye ngo tukorane ikiganiro nka P.N.P Empire ubu wageze mu ruhando rwa muzika kabisa already. Ntugatekereze gusubira inyuma cyangwa se uvuga ngo hari ikindi cyane. Never turning back kabisa. Never turn and never give up. Uririmba iyihe njyana Chento? Njyana ngiye ndirimba nje ndi umuhanzi. Narapa naririmba. Byose ukabikora byose. Ubundi ni uko ufite passion. Ushobora no gucreatinga ibintu abantu batakekaga ko washobora. Warapa wanaririmba ariko
main vibe nyine ni muri Afro music, Afrobeat. Yeah. Hari igihe abahanzi njye numva ngo hari igihe mutangira murapa mukaza kujyaho mukaririmba cyangwa mukaratangira muririmba mukaza kugeraho mukarapa. Ariko ubu ngubu byose urahuza cyangwa uri muri Afrobeat gusa? Ubu ndacyari gukora Afrobeat kuko you know on market is trending. It's trending and streaming kabisa on market. Chento kabisa ndumva mfite ubushyuhe bwinshi kimwe n'abadukurikiye nabo bafite ubushyuhe bwinshi bwo kuza kukumva kabisa. Ubaha kapera umaze kugira nk'indirimbo zingahe umaze gushyira muri kitchen nko kubyivugira? Ubu indirimbo ziri muri kitchen zirenga enye. Zirenga enye kabisa kandi zose ni ni summer hit. Ziramutse zisohotse arimo ko zatwika. It's the best summer hit. Good lyrics kabisa. Uriyandikira? Of course nge ndiyandikira. Wagiye studio project ziri muri studio bivuze ngo? Ziri muri studio. Studio uri gukoreramo ukunda gukoramo niye? Studio ndi gukoreramo ngo ni studio y'umupeti bita studio n'umupeti bita akorana na Fazo urumva. Gusa nyine nemo yekunda kuba complicated. Ariko ni producer ukorera hano Kicukiro centre, Kicukiro city. Akaba nyine ariho Chento akorera music cyangwa se akaba ariyo kitchen ye ahantu ihereye nyine muri studio yitwa nk'iki studio? Studio nayo mubarayi nyine nawe no producer nyine uri mu upcoming nawe. Gusa nyine afite vibes. Afite ubwenge, afite ubumenyi yarize. Afite waracyari kwiga kuri name yahereza studio nyine ya name izahoraho. Byiza cyane studio rero akaba ari byiza ko ufite imishinga kabisa iri kuraninga kabisa ukabona dusezeranya ko muri iyi sama uri buze kudutwika Kigali kabisa ikaka on hit with 4 songs kabisa uzasohorera rimwe? No. I can drop 2 or 1 ariko nyine bundi murabizi nyine ushobora gusohora imwe mu kwezi ejo bundi ugasohora indi mu kundi kwezi. Ugasohorana n'amashusho cyangwa ni audio? Ibishi nyine ko ngiye najya ngisohorana n'amashusho. Already in 2 ways ugahita ushyira kabisa hanze umuzigo ukajya hanze. Kabisa ndakubwira ngo first premiering y'indirimbo za Chento kabisa hangaha uzaba ubikurikirana kuri P.N.P kabisa ariko premiering indirimbo ze this summer kabisa. Never go away from this streaming songs kabisa. Chento guhanga byakujemo gute? Wabikuye byakujemo gute? Ubundi ngewe guhanga njye nakuze numva nashushanya. Bisabe nkunda kudekarika. Umuntu ashushanya dukuru nyine babize muri primaire abantu bandika twahobe. Nawe washobora kudekarika hobe? Nayaga nshushanya umuntu ukabona ko ni umuntu kabisa. Ndabyibuka cyane twashushanyaga ba Gatete Jimmy n'aba Chefa Chenko. Cyose rero numva indirimbo nkakunda gushyira gutera mu matwi cyane. N'ubu ngubu urabona ko mfite kabisa like kabisa. Nabaga ndi kumva music nta kindi. Mu gihe abandi bajyaga kure bagasobanuye bishyuye 100 njye nabaga mfite gutera uri kuri music yawe y'ubuntu kuri radio. Noneho rero abantu bagendaga banyespira numva turirimbo twaba Michael Jackson numva ni fresh. Navuga ati ariko ibi bintu mbona biryoshye. Ariko tukiri no muri gira ukuntu wivuga nk'umuntu w'umuhanzi. Gira ukuntu wivuga abahanzi ndabakunda cyane. Mufite ukuntu mwivuga kabisa ugasanga uhise bagutandukanya n'undi muntu. Ariko nyine mu buryo bwawe nk'umuhanzi ushobora kugira akantu ukora cyangwa se mbese akantu ushobora gukora ukivuga nk'umuhanzi abadukurikiye nabo ukabasomezaho ku mutamo kabisa. C'est Chento. One day nzaza ukubite kwaje nago nzagutererana nzagukoma chilo lavo akope ya lompe n'ubwifeka nagukorera hintu gachemba mu cyumba ni lockdown I can't vibe it ni wowe wenyine baby girl wankoreye natuza baby girl
iyi KJ ili hoti iyi samanda shaka tuyigile auto yeah ni wowe wenyine come close come close come close ni wowe wenyine yeah vibe zanje ntabwo naguherezaho baby ganda gukunda from now to the end hey, from now to the end I can never let you down I can never let you down nzagukorera chikurenge my baby girl you so special yeah. Oh wow. That's good man, that's my vibe. That's good kabisa. Nzagukorera chikurenge chimurenge kabisa chimurenge akatira ndi maniga yose akabagati fake jizz away. Oh ndumva ngize amatsiko menshi kabisa, you so talented. Imana izagenda ibidufasha kabisa, ufite impano courage kabisa. Nicyo kintu kibanze nshobora kukubwira kuko none nkita nkumva live nkumva uburyo usohoramo imirongo yawe kandi uriyandikira niko wambwiye. Yes, niyo yandikira. Good kabisa, good kabisa. Ni kintu umuntu ashobora kwandika wenda bimurimo iyo wanditse ikintu kikurimo kiba kirenze. Iyo ugiye kwandika ikintu kikurimo ngo kiba ngo no muri studio kabisa ubo cyumva ukiyumvana niko Chento atubwira. Ntabwo kuri code nga bikugora. Ubu byibuka neza ubi zona fresh sana. Kabisa abadukurikira rero turaje twamamaze gato Chento natubwira akantu gakomeye cyane kabisa, ari buze kutubwira ku ndirimbo ye iri hafi gusohoka. Iyo ndirimbo yitwa indirimbo yitwa iri joro. Oh, ishobora kuzaryoha nk'iri joro yindi nzi amajoro yo muri samajoro abantu bari kumwa kantu bameze neza byose kine. That's good. Great kabisa. Turaje gato ya dise P.N.P impujya kabisa. Turaje mu kanya gato utubwira ikindi kintu gikomeye cyane ndi kubona twamaze kumvikana. Audio Jungle. Ndabona muri message cyangwa se aho hasi muri kutubwira ibintu byinshi cyane bitandukanye kabisa. It's good kandi ni umuhanzi Chento aho wamushaka kabisa wamubona. Chento ubundi bwo hari ikintu nshaka mfitiye amatsiko kabisa. Ninde muhanzi wakwensipiye mu kujya mu bintu by'ubuhanzi? Ubundi of course umuhanzi ngiye numva wamufilmye kabisa kavuga ati this is my inspiration. Ngiye n'umuhanzi bita Tekno. Yeah. Tekno Miles. Yeah. Tekno rero Tekno kubera iki Tekno yakwemfunze? Yeah, Tekno namwumvisha inshuro nyinshi. Tekno harya ntabwo Tekno yatangiye ari umuproducer. Zapana. You know, itwana yabaye hit. Ariko nyine yankomeye ni ku ndirimbo yitwa Diana. Diana. Iriya ndirimbo yo nyumvise every time ngiye yinyibutsa ibintu byinshi kumva nyine ndashaka gukora umuziki. None se ni hari igihe ukora indirimbo ukumva hari umuntu wayitura cyangwa se ukora indirimbo bitewe n'ibyo ubonera hanze? Hari true songs mu songs umaze kugira cyangwa kwandika? Hari izo uba ufite za true story cyangwa wandika indirimbo ugendeye kuri situation ziri hanze? Hari indirimbo wandika urebye situation iri hanze, mood abantu barimo. Niyo barimbo abantu bari kwishimisha igihugu kimeze neza ukavuga ati reka dropping akantu kare kameze neza ujye ubona ku bahanzi nyine basanzwe bari mu Rwanda rwa muzika. Ariko nyine ubundi truly indirimbo abahanzi bakora indirimbo nyinshi. Nk'ubu nkanjye hari indirimbo mafite ivuga kuri story yanjye tu. Hari story yanjye. Ni story mezite nk'iyo story.
wenda story iyo ufitiye iyo ndirimbo ufitiye story wakoze ku bwa story yawe ni ukaririmbeho gatoya twumve gatoya kuri ako karirimbo ushaka ko tukaririmba nyine aho yavuga gatoya kavuga kari mu bubiko akaba yanze kugashyira hanze rero tubwire ariko n'akantu gato icyo ncyo ntabwo bazaba mube mucecetse ntimuziyibukiranye ngo mwari mwarabyumvise mbere yuko agasohora katubwireho gatoya na gastori nyine mu besto nyine tu besto cyangwa umuntu mukurana mukagira nyine relationship ariko nyine ukaba utabimubwira mukurana mu kazi ni from mu bwana mukurana si mukorana ahubwo mukurana mukurana ari numvise ngo mukorana ariko nyine utamubwira ko umukunda kandi umukunda by'ukuri turi imbere ho twumve gato muri mu gitari kora mu mirya twumve kuva umunsi wa mbere twabaga turi kumwe nagiye kumenya ubwenge mubona iruhande rwanjye ariko kukubona iruhande rwanjye nibyo binzonga kurushaho ndavuga ati mpere vuga ko nkugukunda iniga zanjye zose zirabibona zo zizi ko njye nagusariye ariko sinabasha no kurikocora oya have windeba gutyo njye sinifuza no kukurekura mbone baguterera ivi aho hantu narira nakwama nabowa sinzi impamvu wowe utabibona nakwama natuza baby girl stone yeah. Oh wow, why your song is so very beautiful, huh? Indirimbo zose mba numva ari indirimbo nziza cyane zifite uburyo zigendamo kabisa muri beat ndetse ufite n'uburyo bw'uhogozamo kabisa ukumva ibintu uri kuvuga bikurimo hari abantu bakunda kuvuga umuhanzi Enrique Iglesias ndamukunda cyane ni umuhanzi ushobora kuririmba ikintu uko asohora umunwa n'umutima no mu maso ukabibona ko bintu ari bimurimo so now you alike nawe niko ubimeze uyu uririmbye ikintu kabisa umbona kikurimo kabisa ubundi biba byiza nyine iyo birimo neza apana kuririmba ngo nubwo ushaka gushimisha abantu iyo uririmbye uvuga ati ntabwo ndi kuririmbira uyu nguyu cyane ko ari na story yawe ya iri true story iyo nayo iri mu ndirimbo zanjye nyine ya true story nyine byiza cyane kabisa rero kubaza ninde muntu kwinspira mu muziki nyarwanda hano turi mu Rwanda ninde muziki ninde munyamuziki cyangwa muhanzi ukunda hano mu Rwanda nkunda ubu ngubu iki kibazo ko kigoye ntawe arahari muvuge ubu ngubu umuhanzi wanjye nyine numva cyangwa reka tubyoroshye vuga muri iyi minsi ninde uri kwemera my voice so Kenny Soul Kenny Soul kabisa ni umuntu uri kuri hit afite lyrics ziri mu buzima busanzwe arareba sama agakubitanze ikinyafu Nisi yo kubyina sarisati joli Kenny Soul rero ngupanga ibintu byawe neza kabisa ngo chronological ku buryo bujyanye n'igihe tuba tugeze nta nubwo aramaze igihe kinini mu muziki ahubwo kubera afite goals kandi afite passion na love ya music bitebyo rero ntabwo bizakugora kuba nka Kenny Soul niba kukubona ko Kenny Soul ari umuntu uri gukora agahita agera kure kandi agakora ibintu bye ku murongo nkuko abanyarwanda baba babyifuza niyo mpamvu burya bagukunda iyo ukora ibintu ku murongo nkuko babyifuza kabisa Chento niki kintu wabwira abagukurikiye cyangwa se abafana bawe hirya no hino mu turere dutandukanye hirya no hino mu gihugu no sinakuriye hano nize bose bazikunze indirimba najyaga mbaririmbira mu bitaramo class yanjye narayitwikiraga nta rungu bagiraga nabaga mari numva ko nyine anyone
muka support ya itanga kabisa kuko I wish to do big project buryo nanjye ewan my music can go away igacuranga kuri radio kuri TV ewan igatwika nanjye nkagera kuri goals nshaka kandi nkabahereza ibintu mukunda goals and vibes vibe guy rero akaba rero amaze kutubwira nyine ikintu yifuza wowe dukurikiye cyangwa se wowe ukurikiye Fame Hall akakanya tukaba tugushishikariza kuba wavuga uti ese Chento ikintu azakora ngitegerezanyije iki ukaba rero tukubwira ko indirimbo ze zizaba ziri hanze kabisa this summer akaba zatangira gusohora imwe ayizikurikiranya kuri isama kabisa nkuko yabitwibwiriye nkuko umureba hangaha muri studio za P.N.P Empire kabisa rero Chento tukaba tukwifuriza ko icyo kintu uvuze cyuko abanyarwanda bagomba kwitegura ibyo bategurira muri kitchen nkuko bivuga ndetse bakaba bagomba no kwitegura umuziki wawe wo guhindura ibintu nkuko wabivuze tukaba tubikwifuriza kabisa amahirwe masa muri uyu muziki. Murakoze cyane kandi thank you for coming.